Find the value of x. X times x equal x power 2 minus y bracket plus x minus 2, x power 2 minus x power 2 bracket x power 2 minus x power 2 bracket plus bracket 2x. Ariko se we mwana, ibintu urimo kuvuga ubu byumva ubwo ngubwo neza pe, nta kibazo? Nta kibazo. Ngaho komeza ugerageze. Minus x power 2. None se hano ku plus times minus, uko washyizemo plus ntabwo bibyara minus? Ni minus i minus x equal. Ibintu uko bincanzera. Gucanga bite kandi ambwiraga kubyumva? Iyi y, iyi w ivuye ahagana he kandi baguhaye x? W ivuye ahagana he kandi baguhaye x, ushaka agaciro ka x? Iyi kandi baguhaye y power two. Kanze nyishake. Iyi ntabwo irimo. The y power two minus x power two ikaba ariyo iri gushaka x, sibyo? Iyi w ivuye hehe kandi baguhaye y power two? Kanze mbirebe. Ngaho komeza maze umbwire uburyo ki uri kubyumva. Ko bincanze. Biragucanze? Komeza ugerageze urebe n'ingero mwarimu yaguhaye nyine. Komeza uyishake, ufate n'ingero mwarimu yaguhaye, urebe ukuntu bigenda, ubone kwishaka nawe kumbwira ngo ntabwo uzi ahantu byavuye kandi mwarimu yaguhaye urugero. Reberaho urebe. Ko se ubundi daddy? Yego, ndakumva. Mami ari he? Mami wawe ari hanze. Mami, mami! Byose. Ni byiza, mami. Ese kuri kumuhamagara ukabona mu nzu ngaho icyaro, ibyo se ni ibiki? Mami, bampaye homework. Ni homework y'iki? Ni iya math. Ese math kandi nayo isigaye kunanira? None se ubu usigaye unanirwa n'imibare koko? Byancanze, ntabwo nzi ngo ni ibiki. Ubu si ubundi wabukuye kwandi ko jyewe na soko muri segonderi twaniganye, numvaga imibare ku rwego rwo hejuru. Soma hano turebe. Find the value of x. Ngo iki? Find the value of x. Nyonyonyonyonyonyo, ninde waguhaye iyi homework? Ni teacher, mwarimu. Mwarimu nde? Kariya karimu ngo ni John niko kaguhaye iyi homework? Karame, chérie. Hano ukandika mu giti. Byagenze bite, chérie? Va hano urebe. Niko. Va hano, vana hano urebe ibintu biri hano. Ndebera ibyo umukobwa wawe asigaye yiga ku ishuri, urumva? Asigaye yiga Ndakumva. abagabo ku ishuri, ntabwo akiga. Abagabo biri hehe? Nibo yagize imibare, nibo yagize iki, ibintu byose. Genda unzanire lunettes zanjye. Ka karimu kaba ngo ni John, ngo nibyo kamuhaye. Ibise sinabonaga turi kumwe ari muri salo arimo kubyiga, mbona arimo kubimenya, ko ari uko hari akantu gake kari kamucanzemo akaguhamagara ngo umufashe. Ubwo nawe ibi birabishyigikiye? Ndabishyigikiye kuko bibi nari kumubwira ngo ashake agaciro ka x. Urabishyigikiye? Umwana utazi no gukunda n'ibyo ari byo, bari kumubaza agaciro ka x, nawe ubu se waba uzo ni iki? Neri, igihe nagutumiye uri kunyomboka nyomboka aho nyomboka mu biki? Ibi ni ukuri kuko bari kumubwira ngo hano bamuhaye urugero. Reba hano, runo ni urwa teacher n'iwacu bamuhaye. Ushatse kuvuga ngo ndi injiji, ntabwo nzi imibare? Oya, ntabwo mvuze kuri injiji, ahubwo bamuhaye x times x. Njyewe no muri segonderi rwose urabizi ko Ngaho ambara neza lunettes maze urebe. Ntabwo ari iby'aba chérie bamuhaye, ahubwo bamuhaye gushaka agaciro k'uyu mubare. Umva daddy, uri Ndakumva, kumva ibi mwana wanjye. mama ari kuvuga? Kuki utamwigishije? Si uko namwigishije, ahubwo nuko ahari ashobora kuba ari kwigiza nkana, kuko nawe ubwo yanyumvishaga uburyo ki imibare yize cyane kuva na kera. Ariko se mushatse kuvuga ko mu mashuri yose, uretse kariya karimo k'indaya ngo ni John, abandi bose bigisha abana x? Baburetse nkwereke n'ahandi bamuha Umwana urundi ufite rugero. imyaka ingahe? Hari imyaka 14 wari wagira ibyawe ni byo kugenda wuzuza aba x mu makayi, ariko akarimo ngo ni John ufite nomero zako. Nimero ze ndumva nzifite. Zimereze. Ndazifite. Abaye indaya yambaye neza neza neza, nase na mana yanjye. Ntabwo kuba uhita uhamagara mwarimu ntabwo ari cyo kintu. Zana ahubwo nkusobanurire ukuntu bigenda mbere y'uko uhamagara mwarimu. Ntacyo nsobanurira, aho imibare narayizi, ndangiza segonderi, ntabwo ndinzi jisitize. Ibi bintu ndi kubibona, dore ibintu ndi kubibona, sibyo? Ngo find value of x, wawuzwa n'iki kumushyigikira kuwirirwa mu ba ex bawe, uzerera, uzenguruka, uzenguruka? Uko uri kubifata ntabwo ariko bimeze. Reka nkwereke. Zana hano. Hano. Zana hano naweho na mwarimu mwese mumeze Zana kimwe. nkwereke. Ngomba guhamagara uriya mwarimu akansobanurira. Kurumbize kweri. Chérie, ntabwo twarumbije. Umwana arimo kubyumva, turi kumwe muri salo yabyumvaga. Ariko noneho wowe mugabo wongera ni muzima? Ni ukuri ntawe ndi muzima, kandi ndavuga iby'ukuri, kandi n'umwana wacu Ubwo aravuga iby'ukuri. ushyigikiye ko umwana wawe azajya yirirwa yandika aba ex mu makayi, yandika aba ex mu makayi? Wowe kuri gufata ama ex ntabwo ari byo, ntabwo ari aba ex urimo gushaka wowe kuvuga, ahubwo ni umubare utazwi hano barimo kumubaza abe ari we ashaka. Ushatse kuvuga ko umukobwa wawe Teacher John ngo yagiye kumubaza iby'aba ex, atazi umu ex we? Hano ibintu barimo kuvuga, nimba mu Cyongereza utarimo kubyumva, mu Gifaransa baravuga ngo nombre inconnu. Ngo mengure hati. Nombre inconnu, ntabwo ari nombre. Noneho mwangize injiji neza neza neza. Ariko chérie, ntiwagombye ko wize imibare. None se ni gute umuntu wize imibare kuva muri segonderi wakanyigisha imibare? Wabyumvishe ko uri injiji iri aho, nawe ho nta mwana na John mwese mumeze kimwe. Ni ex bamubaza, baramubaza agaciro ngo find the value of Ariko x. ubundi reka nkubaze, ubundi wowe uzi imibare? Ndayizi. Rimwe uteranyijeho zero ni kangahe? Wowe uzi ko ari kangahe? Wowe wambwira kuri 50. Ah, wowe ufashe rimwe ugateranyaho zero, wabona kangahe? Wabona ya rimwe kuko wateranyije. Niba wananirwa ikibazo nk'icyo, ni gute wambwira ngo wakora x? Wowe urumva wabona ari kangahe? Reka nkubwire. Weho ari weho, ari umukobwa wawe, namwe Oya, ntabwo ubundi zana iyo bike nkwereke. Ubundi reka nkubwire. Niyo bike kuri. Daddy, Oya, va. Daddy, ndabona Ndakumva. Mami byamucanze. Reka duhamagare teacher basi azi. Ushatse kuvuga ko nacanganyikiwe noneho? Ntacyo, ngaho namuhamagare. Namubwira iki? Kuko wenda niba ari bumwumvishe, kuko twebwe yanze kutwumva, ahubwo Ariko urayimurusha. nyiyemeraho. Yego mama Ndere, mwiriwe, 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 mwiriwe. Ni meza, ni meza. Nari mvuye ku ishuri, ndimo nkarego, ndaje nkurebe. Ndaje rwose. Aranshaka igikoma. Yayi mukamarahanga wanjye. Ni twebwe. Nuko icaraho. Icaraho. Icaraho hariya. Mwiriwe teacher. Mwiriwe neza. Ishuri biragenda nta Sha, kibazo. ni amahoro masa pe. Amakuru yawe? Yari meza cyane. Biragenda. Ni amahoro. Mu kanya yavuganaga na madamu. Ubu numva ngo uri kumubwira ngo sinzi ahantu wari wagiye. Nari mvuye ku ishuri ndi mu nka, ariko mese mbyihutisha ndaza. Uratebutse. Ndatebutse, mese rwose mbibangutse. Ikibazo cyatumye mpamagara hano mwarimu bari kukirengagiza. Chérie, ntabwo ndi kukirengagiza. Umwana wanjye afite imyaka 13, nta n'imyaka 14 aragera, urimo uramubaza ngo find the value of x, nta na chérie agira, nta n'ubwo azi ibyo gukundana ibyo ari byo. Iyo ni imibare namuhaye. Imibare iki se? Iyi ni imibare? Jyewe ntabwo, ubundi se ubona wigisha ukajya ngo undusha amashuri? Ubundi se ku ishuri mwagiye kwiga abagabo n'abagore? Amashuri wize njye ntabwo Aha. andeba. Mwagiye kwiga umwana wanjye, mwagiye kumwigisha uburaya. Gabanya amahane. Gabanya amahane se? Ubundi wowe wose wirirwa mu shoreke zawe ngo ni aba ex, ngo ni aba ex. Baretse gato ndaje, baretse gato ndaje nkwereke. Teacher, uriya niko mutunze ngo imibare ngo ni aba ex, icyo mvuze cyose ngo ni aba ex. Yaranyobeye. Madamu wawe ashobora kuba afite imyumvire mibi. Twamusobanuriye. Umwana wanjye. Madamu, uretse None se uko niko mwakira abashyitsi? Uretse reka. Umwana wanjye mwigishe Utamunika, utamunika. Umwana wanjye rwose abaye icomanza, abaye ikimara, abaye ikiwewe nuko wamasewe vayo hano nawe umbwire uburyo ntunkurikiye na kwasi. Utanyicira umwana, utanyicira umwana. Ntunkurikire na kwasi.